Nabwo nubugira tse kuki kubundi kwiga bikemera nje nize secondaire imyaka 20 ngo hoya natangiye mu 87 niho nagiye mu mwaka wa mbere natangiye mu 1997 niho nene cyo mu mwaka wa mbere ndangiza mu 2007 gwese 20 ikintu kinkangaza y'Imana kugira ubuntu n'ibintu bitoya bidafatika ibihagaciro bigafatika burya niyo mpamvu y'umuntu yizeye hari ibyaha Imana imubabarira n'umuntu umuntu aje kwihana rubwa mbere atazi Yesu mukamubwiriza agahagarara akavuga ati munsengere Imana imbabarire uwo munsi ahagaze ibimubabarira byose kuko iba yaramushyize mu rwego rw'injiji rw'abatazi ibyo yari arimo abarokore bakino gihe ntitugishima agakiza n'indirimbo abantu baririmba iyo nziteze amatwi ntibavugamo agakiza bavugamo ibiryo bavugamo inzu bavugamo kwiga bavugamo kubyara bavugamo kujya kwiga niba babeshya ibyo ari ukuri ariko n'abadasenga barabyara badasenga bariga badasenga bagira amazu badasenga barabyibuha no ireba ibibazo ufite niba unabifite simbizi ugeretse ku bupagani niba ufite ibibazo gerekaho no ku mupagani uko uri bumeze nuko ufite ibibazo n'ingorane ufite naho wajya ukizwa n'ubuntu bw'Imana rero sinzi niba ari umuntu wabiguze muri mwe cyangwa hari umuntu wabisengeye ngo Mana ndashaka gukizwa Imana nagufashe guhakiza nka kapahuro kuba warakijijwe uzajye wicira mu cyumba cyawe ubwira Imana ngo Mana nubwo mfite indi migisha yo mu gakiza ariko nashaka gushimira ko wampaye agakiza kubuntu njyewe njya ndeba amashimwe dufite yandi ukwiyemo agakiza andi mashimwe yose uvanyemo agakiza ugasiga ukatugura andi mashimwe ufite sanga ari amashimwe atera ishari sanga ari amashimwe rukari agarukira aho utuye ategwa naho uvuka ategwa n'imibereho yawe kandi ntago ubeshera Imana ariko andi mashimwe yose ni lokali patizo ko kuza Kigali bivuze iki niba byumva mu gihe ngenge kuza za muri uyu mugi twebwe twazaga dufite urwandi ku rw'inzira ntabwo apfa kuza naha ngaha bagufite ibaruwa wakuye mu nzego zibanze kugira kwa meya bagusinyira kugira ngo ubashe kurenga intahanga ku iti kinyoni nta kintu gisimbura gakiza Imana yaduhaye nicyo kintu cyonyine kireshya andi mashimwe ntagaresha hari igihe umuntu azashima Imana ko Imana yamuhaye urubyaro ntagazaba beshi hakaza bahagararanye n'utarabyaye kandi nawo nguna we akijijwe hari n'imiryango imwe nzi yutarabyara bataza gukuramutsa bataza gusuhuza ntuzaje no kubaramutsa kandi bitagukomotse waruzi ko kuba warashatse ukabona urabyaye ko nabwo ari ubuntu bugeretse kubundi uyitabyara se ari kujya kurega kwandi nuhora ukiko ari kurega mw'Imana ukavuga uti wa mana we ndashaka kukurega kuko wanyimye urubyaro nigezemo n'umuntu ubyara umwana abyara umwana umeze nk'ikoko yasabye nk'abandi babyeyi umwana avutse aza ateye ukuntu ntabasha kubona uko mvuga kandi aravuka ntiyanapfa abaho aba ikibazo mu muryango njyamo n'abantu bagira akazi batarusha n'ubwenge abo twiganaga mu mashuri ugasanga umuntu afite ubwenge bwinshi mu ishuri n'uwa mbere niwo ndasobanurira abandi twatakirwa zererana impapuro zo gusaba akazi babandi banyuma semuriraga bamanota 3 cyangwa 2 kera bafatira kuri 2 rimwe n'igice ugasanga niwe ufite akazi no mu ishuri baramusemuriraga baramusobanuriraga ugasanga n'ubuntu bugira seke kubundi ndagira ngo Imana ikwibutse ibintu byinshi nurangiza ugeracyeho n'umurimo wayo none wa mugeracyeho n'umurimo Imana aduhaye mwari muzi ko dukora umurimo w'abamarayika nano igitangaza harugeza mbwa ati ntuzi no kuvuga neza nge sinzi no kuvuga ariko nubwo ntabizi bakanshyira ku rutonde unanyo zaje kwigisha hari abantu nange nabashakira beza nkunda cyane babigisha ariko kugira ngo bigaragare ko ari umuntu ugeretse ku bundi Imana ikamfata kwa kuni kose munzi ikantereka no ku ruhimbi ngiye kuvuga Imana. Kiza kira dutegereje mu ijuru kizi cyarwamo n'abatowe na Yesu nibwo bwatumye mba ukundi kandi ubwo buntu bwayo nahawe ntibwabaye ubw'ubusa ahubwo nakoze imirimo myinshi iruti ya bose nyamara singe ahubwo n'ubuntu bw'Imana
buri kumwe nanjye. Amen. Ngubwo buhamya bwa Pahuru. Arimo ashima Imana ku kizera yagiriwe. Ikizera ni ikintu gikomeye. Kandi muraza kumfasha dushimira Imana ko Imana niyo itugirira ikizere cyuzuye. Abantu bashobora kubabarira icyaha wakoze ariko bagakomeza kukikureberamo. Niyo mpamvu bamwe batajya banatura kuko avuga ati ninatura bazajya bakomeza kukindeberamo bitume icyizere kigabanuka. Ariko Imana yo yo irakubabarira yarangiza ikize ikakira ko utazongera ikakugabira ibintu byinshi ititaye ku byabanje mbere. Kenshi abantu bakurebera mu mateka yawe ariko Imana ntikureba gutyo, ikureba uko izakugira kuruta uko wari umeze mbere. Amen. Imana ikureba ukuntu izagukora kuruta uko wari umeze. Uyu mugabo Pawulo rero arimo ashimira Imana kubwo icyizere Imana yamugiriye ikamugabira umurimo we. Yavuze ngo hari ibintu nabanje, hari ibintu yabanje gukora bibi kandi yaravuze ngo nabanje kuba umunyarugomo n'umutukanyi n'umuntu urenganya ibintu bitatu kandi arenganya itorero rye. Aravuga ngo ikintu cyantangaje nuko ibyo bintu nakoze sinagombye kuba nduwo ndiwe nkurikije ko nari umwe mu bantu b'abagome barenganyije itorero ry'Imana. Aho nabibutsa ko Pawulo n'umwe mu bantu bayoboye igitero cyagiye kwica umudiyakoni witwa Stefano Etienne. Muribuka igitero cyamugabweho bamutera amabuye agapfira Yerusalemu. Yusomye Bibiliya neza kubwira ko Pawulo yari warukiyoboye ndetse abagiye kumwica bafashe imyambaro yabo bayiha Pawulo ngo ayibafashe kugira ngo itajya hamaraso bamwica areba. Bijya byose Stefano yavuze ngabonye ijuru rikinguka ngabona Yesu yicaye iburyo bw'Imana Data. Pawulo yari ahari. Uyu mugabo Pawulo ninde? Ni muntu kintu wahe nkuko yigeze abyivugira mu Baroma ngo ari cya Baroma. Pawulo ni umwe ukomoka mu muryango w'abana ba Yakobo avuka kwa Benjamin. Benjamin akaba afite nyina witwa Rasheli. Rasheli akaba arabyaye abana babiri Yosefu na Benjamin ari nawe mugore Yakobo yakundaga. Ubwo rero ni umwana uva muri uwo muryango. Yagize amahirwe yo kwiga nk'ayo bamwe abenshi muri hano mufite. Hari abantu bashatse kwiga birabananira, hari abo mwatangiye batarangije, hari n'abarwaye karwara buri gihe agahora arwaragurika ntarangize kwiga. Hari n'uwiga bikamunanira abandi bavuga bajya bigisha ibyo bavuga ntabyumve. Wera yagize umugisha wo kugira se wishoboye. Amateka avuga ko se wa Pawulo yari afite uruganda rukora imyenda bitaga kuboha amahema, ariko ntabwo yari amahema y'urwego rwo hasi, yari amahema y'urwego rw'inganda. Kubera izo mpamvu ise bimuhesha kugura ubwenegihugu bw'Abaroma, swate kubugura cyangwa kubuvukana ku bana be, ariko urwego se yari ariho rwatumye abana be agira abagura ubwenegihugu bw'Abaroma n'ubwo yari mu bwoko bw'Abisirayeli. Ako yabonye kubera ko ingoma y'Abaroma yavukiyemo aravuga ngo reka abana banjye bahe amahirwe bagire ubwenegihugu bw'Uburoma, bitume bagendagenda ahantu hose bige amashuri meza kandi bagire amahirwe yose Abaroma bafite. Pawulo rero bakekeka ko kubera iyo mpamvu yize amashuri meza, arangije yiga amashuri ajyanye n'amategeko, yize amategeko agira azi kigira iki cyiza cyane. Ni ururimi rwavugaga mu gihe Pawulo yandikaga izi nzandiko azi kigira iki cyiza. Avuye ku ishuri bamuha akazi akora mu rukiko ruburanisha ibyaha by'Abayuda rw'abagiye Yerusalemu. Bamuhaye akazi ahurirana n'uko yasanze akazi kari gakomeye yari ahawe naho kurenga gitororo ry'Imana niho kazi ahise ahabwa. Bamubwiye bati akazi gahari, hari umugabo witwa Yesu yaje inaha ngaha yobye abantu twaramwisha arapfa, ariko ikibazo gikomeye n'abigishwa be bakomeje kuvuga ngo yarazutse. Bamuha umurimo wo kubarenganya. Yarabarenganije biri yavuga ngo igikuba kiracika itoro rya Yerusalemu, bavuga igikuba kiracika. Pawulo ngo afatira bamwe kubashyira mu mazu y'imbohe, abandi baratatana barahunga, hapfa mu umwe mwumvise witwa Stefano. Kugeza ubwo yagiye naho bahungiye akabafatira mu mayira abagiye bamuhunga.
muri ubwo rugendo rero rwa nyuma rwo kujya guhiga abanyetorero nibwo yatunguwe n'umucyo mu nzira nk'uko yabyivugiye aburana yumva ijwi rimubwira ngo Sawuli Sawuli undenganyiriza iki nubwo bwa mbere yarumvise ijwi ariko ntabone nyiraryo aravuga baramo ijwi ngo Sawuli Sawuli undenganyiriza iki ariko iryo jwi aryumvise aramubwira ngo urinde wowe ndenganya ndakurenganya urinde aramwibwira aramubwira ngo ntago nkuzi rwose aramubwira ati gutanzi sindi guhura gusa ntuzongere uheka rukanyu urekeraho ngo ahume iminsi itatu amara amajoro atatu n'iminsi itatu atavuga ari kuvugana n'Imana iramwiyerekira amwibwira ifata bagaje yose y'ibintu yagombye kuba yaramenye mbere irabimubwira akangukiye bamaze kumusengera atangira kwatura no gusaba imbabazi abo ba umuvugamutumwa kuva uwo munsi ntiyongera gukora ibyaha ukundi ahubwo atangira kugenda abwira abo yarenganyaga ati mumbabarire narenganyaga umuntu ntazi umwami w'abami niwe narenganyaga mumbabarire Imana imukoresha ibintu bikomeye rero ibintu bikomeye hari imyaka yamaze 15 ajya kwitwa Gamaliyeli baraganira ariko ahura n'ikibazo cyo muri sisteme y'icyo gihe y'Abayuda bari barasigaye iri ntumwa za Yesu umwe za Yesu zari 12 murazibuka umwe yari yarapfuye witwa Yuda bamusimuza Matiyasi hanyuma muri iryo yerekwa yagize Imana iramubwira ngo nawe uri intumwa kwitwa intumwa rero utarigeze ubona Yesu utarabanye nawe atarakwigishije niyo kintu cyari gikomeye agiye guhura nacyo intumwa zindi zisigaye zirahakana ziravuga ati intumwa turazizi intumwa ni 12 umwe yari yahuye ni Yuda tumusimbuza Matiyasi wowe urindi niho mpamvu muzasanga mu nzandiko yanditse aho arayisobanura avuga yavuze inshuro eshatu uko yakijijwe aho yajyaga ibyo yeretswe uko yahuraga n'ikibazo bamubaza ngo wowe ko tuzi ko warenganye itorero ry'Imana ni gute wita intumwa akavuga uko byagenze uko yatuye uko yihamye n'ibyo yakoze hari naho yagiye yandika akavuga ngo Pahulo intumwa itaratowe n'abantu ahubwo yatowe na Kristo erimo agira ngo abwira abantu ngo nubwo ntari muri sisteme zabo Yesu yigishije imyaka itatu ariko nanjye mfite ibintu Yesu yanyeretse kandi Yesu yambwiye ndashaka kubamenyesha ko rero Imana igirira abantu icyizere kandi ikabategura kare ikabategura mbere ikabategura kare Pawulo yakigiriwe rero ntagoza gutinda muri iri jambo ariko ndashaka kwibutsa yuko hafi ya twese cyangwa twese ko turi hano dufite natwe icyizere Imana yatugiriye kigaragazwa n'ubuntu bw'Imana buturiho dukwiye kubyaza umusaruro Pawulo rero amaze kugirwa icyizere Imana yamukoresheje ibintu biruta iby'abamubanjirije bose mu rwandiko kandi cy'Abakorinto rwa mbere 15 yababwiye ngo muzi ko nabahaye ibyo nanjye nahawe kumenya yababwiye ati nubwo ntari mu ishuri rya Yesu ry'imyaka itatu ariko nanjye yanyuze ku ruhande arabinyigisha ndabimenya ndetse iyo ndebye ibyo mfite n'ibyo yambwiye nsanga birusha ibyamamaza imyaka itatu bari kumwe nawe niyo mpamvu uzasanga muri Nouveau Testament isezerano rishasha mu bitabo 27 dufite kimwe cya kabiri niwe wacyanditse kimwe cya kabiri ufashe uhereye nyuma y'ibyakozwe n'intumwa usanga urwandiko rw'Abaroma Abakorinto Abagalatiya ugakomeza ukagenda 16 urazeba rugasanga zanditswe na Pawulo muri Nouveau Testament ifite ibitabo 27 ukibaza wa muntu warenganyaga itorero ry'Imana umuntu utarabanye na Yesu ni gute ari ubyandika uhamagaye Petero ukamuhagarika hano n'izindi ntumwa zose na Pawulo ukamutareka ku murongo umwe ugashaka kugira umuntu bazi iby'ubukwe ni Pawulo abikubwira ubaje iby'igaburo ryera uko ritangwa nuko dukwiye kurirya ntiwaribaza Petero nubwo yaririyeho wabaza Pawulo kuko niwe wabyize niwe wabihawe ntabwo wabaza Petero igaburo ryera nubwo yaririyeho akanaritegura ariko umuntu uzi kubivuga neza ni Pawulo ubajije amakimbirane yo mu itorero mubyo akemuka uwo wabaza akabigusobanura neza ni Pawulo ubajije uko abadiyakoni bajyaho nta wundi wabivuze neza ni Pawulo ubajije inshingano z'abashumba nta wundi wazi kubwira ni Pawulo ubajije ngo Kristo azaza ate yahita akwereka urwandiko yanditse Abatesalonike ababwira protokole abazabanza kuzuka Yesu namanuka
niwe wabwiye protokole yuko bizagenda yaravuze ngo kuko umwami ubwa azaza urumva ni ubize haleluya imana igirira abantu icyizere ikagiherekesha ibimenyetso yaravuze ngo kuko umwami ubwa azaza ngamanutse avuga n'ijwi rirenga n'impanda y'imana ngo nuko abasinziriye muri Kristo Yesu niwe bazabanza kuzuka natwe bazabakiriho aduhindure dusa nawe asoza abwira ngo mumaranishime babo kubwira niki ayo magambo uwo ni Pawulo wagiriwe icyizere Imana imubwira nuko bizarangira nuko bizagenda Pawulo afite ibyo guhugura ahugura abingo agahugura urubyiruko agahugura abapfakazi inzandiko yanditse zirimo inzandiko zifite inyigisho shingiro za Bibiliya inzandiko za gishumba izandikiye muri gereza inzandiko z'inshuti ze ikintu kintangaza y'Imana kugiriye ubuntu n'ibintu bitoya bidafatika ibiha gaciro bigafatika urumva hari uwegeze yandikira ni bari Timoteyo amubwiye ati hari impu zanjye nasize ahantu ati kandi nzatinda ati kuko azaba ari mu minsi y'imbeho sigena mu minsi y'imbeho naniyogosheshe umva ibyo nabyo bikajya muri Bibiliya ngo kujya kwiyogoshesha ngo niba ari ubwanwa niba ari umusatsi tekereza nabyo bikaza hano muri Bibiliya bikajyamo bikitwa ibyera ari barusanzwe haleluya nubwo buryo Imana igifasha n'indirimbo Jehova Jire buri indirimbo muririmba zimeze nk'izindi ariko Imana ifata indirimbo amagambo atatu gusa ikayahindura ikintu kinini ikacyagura kigakwira isi ubwo n'ubuntu bugeretse ku bundi Imana bayatugiriye uyu Pawulo rero arangije kubyumva no kubimenya ajya kumenya abandi uko byagenze twasomye mu bice 15:3 atubwira urutonde rero rw'ababonekewe Yesu amaze kuzuka yabonekeye abantu benshi yavuze abantu basaga 500 avugamo na 12 ngo benshi bari bagihara abandi barasinziriye aravuga ngo hanyuma ya bose nanjye arambonekera Bibiliya yusomye isa nk'ivuga 9 ry'umubare 9 nefu umubare 9 ariko Bibiliya z'Igifaransa ntabwo zivuga 9 zivuga ziva kuri verbe bita avorte noneho yitwa avorto umwana inda yavuyemo we ukuntu yakijijwe yaravuze ati ngiye nakijijwe nk'inda itaruza amezi umugore atwita inda akayigenda n'akabyara atarabiteguye tunakijijwe nk'ubundi ko nifite amacumu n'ibihiri byakwica abantu byagenze bite aravuga ati mikirizwe yanjye ni nk'inda yavuyemo ariko igakura indi ikavamo amezi atuzuye igakura araba ngo nuko nubwo nakijijwe gutyo ntagize amahirwe nk'ay'abandi yaravuze ngo nakoze imirimo iruta iyabangahe iya bose atari ko singewe ntaza kwirata ahubwo n'ubuntu bw'Imana buri kumwe nande nanjye aravuga ngo nakoze imirimo iruta ya 500 iruta 12 ngiye kureba nsanga ibyo nanditse nibyo bose basoma nkora imirimo iruta ya bose reka nifuriza abanyeshuri mwese muri hano ari komite y'icyo gihe nigiye guhabwa inshingano mugende mukora imirimo iruta iyabangahe iya bose umu mwanya wawe uzaba urimo uzajya ukora imirimo iruta bakubanjije n'abazaguheruka ukora imirimo ku bwo nta muntu wagusimbura ukora imirimo ituma mbere yawe na nyuma yawe nta muntu n'umwe Imana yagiye ibibwira abami bo mu Isiraheli ikavuga ngo mu bami bakubanjirije n'uwo muzaguheruka ntawuzahwana nawe Pawulo nta muntu n'umwe wakoze imirimo irutiye niyo mpamvu rero yashimye Imana aravuga ngo hanyuma ya bose nanjye arambonekera meze nk'umwana wavutse igihe kitageze ariko Imana igirira ubuntu nkora imirimo iruta ya bose mu gushima rero kansubire ku ishimwe rye ubundi abahanga bavuga ko Pawulo ashobora kubangana na Yesu mu mavuko ni ukuvuga ngo iyo Pawulo na Yesu baza kwiga mu ishuri bombi bakigana bari kwiga mu ishuri rimwe bakavuga ko imyaka Yesu yapfuye afite ariyo Pawulo yari afite nubwo bataziranye ku mubiri baziranye mu mwuka ariko uyu mugabo Pawulo hari ishimwe yashimye ari ryo ngira ngo tuze kuvugaho gato dusoze twumve n'ibindi byaduteguriye uyu munsi yaravuze ngo ndashimira umwami wacu Yesu Kristo haleluya ndashimira umwami wacu Yesu Kristo yuko yabonye ko ndiwo kwizerwa akangabira umurimo we gushima Imana kugabiye iri gabana n'iyi ngabire n'iyi mpano ibi bintu Imana yamuhaye mu Rwanda rw'Abakorinto yabyise ubuntu
yavuze ngo nyamara singe n'ubuntu bw'Imana buri kumwe nanjye. Ibi bintu Paulo Imana yamukoreye nibi nico bita ubuntu, la grace, ubuntu. Iyo urebye ijambo ubuntu cyo bishashe gusobanura, usanga rivuga ibintu bine. Ubuntu buvuga ibintu bine, buvuga ikintu utasabye, utaguze cyangwa utishyuye, hanyuma kitagukwiriye. Ubu buntu Pawulo avuga hano kidasa nawe, kitagukwiriye, kandi utazishyura ikintu utasabye cy'agaciro kenshi, kitagukwiriye kandi utazishyura. Nibwo yita ubuntu. Pawulo icyo avuze ubuntu hano nicyo abavuze. Yaravuze ngo mfite ibintu ntasabye Imana, kandi namwe murabifite ibintu mutasabye byinshi. Mwagiye kubona mugubona Imana yabibakoze, yabibakoreye mutabisabye. Hari ubuntu bw'Imana bwariho, ibintu utigeze usaba, utanasengeye, utanifuje. Bamwe muri mwe bibariho, ndetse ni hafi ya twese. Icya kabiri, bihenda, niyo mpamvu utabasha kubyishyura. Icya gatatu, wasabye utasabye, kandi by'agaciro kenshi utazishyura. Ibyo bintu rero nibyo yashyize muri amvirope aravuga ngo ni ubuntu nagiriwe burenze ubundi. Ni ibiki bikuriho? Ni ubuhe buntu bw'Imana bukuriho? Ni ibiki Imana yagukoreye utigeze usaba, utasengeye, utifuje, utazishyura, kandi by'agaciro kenshi? Ibyo bintu rero nibyo yashimye, aravuga ngo ndashimira umwami wacu Yesu Kristo kuko yambashishije akangabira umurimo we. Aravuga ngo nkurikije amateka yamanje nsanga ntari mbikwiye. Kubera iki? Nabanje kuba umutukanyi n'umunyarugomo n'urenganya, ariko Imana yarabimbabariye kuko nabikoze mu bujiji ntarizera. Ikindi avuzemo hano, avuze yuko hari ibyaha twakoze tutarizera. Burya niyo mpamvu y'umuntu yizeye hari ibyaha Imana imubabarira. Nimubona umuntu aje kwihana ari ubwa mbere atazi Yesu, mukamubwiriza agahagarara akavuga ati munsengere Imana imbabarire, uwo munsi ahagaze, ibimubabarira byose kuko iba yaramushyize mu rwego rw'injiji rw'abatazi ibyo yari arimo. Pawulo nubwo yari afite impamyabushobozi y'ikirenga mu mategeko, ariko aravuze ngo ibintu by'Imana sinari mbizi, kuri njyewe nari injiji. Ndashimira Imana rero ko yabonye ko ndi uwo kwizerwa, ntiyongere gutekereza ko nzajya kunenganya itorero ry'Imana ikangabira umurimo wayo. Nubwo nabanje kuba umutukanyi n'umunyarugomo n'urenganya, ariko Imana yangiriye ubuntu ingabira umurimo wayo. Ariko aravuga ngo mu bice 15 wa gatatu mu mwandiko rwa mbere cy'Abakorinto, aravuga ngo ubwo buntu nahawe ntibwabaye ubwo gupfusha iki ubusa, ahubwo nakoze imirimo iruti ya bangahe ya bose. Ubuntu bw'Imana bukuriho ni ubuhe? Ubuntu bw'Imana bukuriho ni ubuhe? Reka mvuge ku buntu bw'Imana buturiho, mugende mu bubyaza umusaruro. Ubuntu bw'Imana bukomeye buruta ubundi ni ukuba warakijijwe. Abarokore ba kino gihe ntitugishima agakiza. N'indirimbo abantu baririmba iyo nziteze amatwi ntibavugamo agakiza, bavugamo ibiryo, bavugamo inzu, bavugamo kwiga, bavugamo kubyara, bavugamo kujya kwiga. Niba babeshya, ibyo ari ukuri. Ariko n'abadasenga barabyara, badasenga bariga, badasenga bagira amazu, badasenga barabyibuha. Ikintu gikomeye Imana yagukoreye ni uko yaguhaye agakiza kayo. Kuki? Kubuntu. Ireba ibibazo ufite, niba unabifite simbizi, ugeretseho ubupagani. Niba ufite ibibazo gerekaho no kumupagani urebe ukuntu bumeze. Nubwo ufite ibibazo n'ingorane, ufite naho wajya. Umurembyi yavuze ngo imigisha yo mu gakiza k'Imana nagize gute? Nayihawe kuki? Kubw'ubuntu bw'Imana. Undi arongera aririmba ngo kubw'ubuntu bw'Imana ngo twemewe n'Imana. Kubw'ubuntu bw'Imana twahawe kuyikorera. Ubuntu ikintu cya mbere gikomeye mukwiye gushimira Imana mukamfasha, ni uburyo Imana yaguhamagaye ukaba uri umuntu uzajya mu bwami bw'Imana, uri umwana w'Imana. Ushobora kuba nyoko adakijijwe cyangwa so cyangwa bene wanyu cyangwa buvukamo bidakomoka mu muryango wawe, ugasanga bene so barananiranye, warababwiye baranze, wowe Imana ikagutoranya atari ukuri imfura kurusha abandi, atari ukukiranuka, ikakugirira ubundi haguha agakiza kayo kubu. Gukizwa n'ubuntu bw'Imana rero. Sinzi niba ari umuntu wabiguze muri mwe
cyangwa hari umuntu wabisengeye ngo Mana ndashaka gukizwa, Imana yagufashe guhakiza nka kapahuro kuba warakijijwe, uzajya wicira mu cyumba cyawe ubwira Imana ngo Mana nubwo mfite indi migisha yo mu gakiza ariko nashaka gushimira ko wampaye agakiza kubuntu ukabukijijwe, kandi ugakizwa ufite bene wanyu badakijijwe batazi n'Imana, icyo ni igitangaza cyakubayeho. Nuko ufite ibindi byinshi, ariko baze yishimwe umuntu Imana agombye kuba afite ni agakiza Imana yamuhaye. Niyo mpamvu n'indirimbo dukwiye guhimba n'amashimwe dukwiye gushima amashimwe n'ubutumwa dukwiye kubwira abantu ni ukuvuga agakiza Imana ahaye abari mu isi, ibindi tukabigerekaho. Njyewe njya ndeba amashimwe dufite yandi ukwiyemo agakiza, andi mashimwe yose uvanyemo agakiza ugasiga ukatugura andi mashimwe ufite. Sanga ari amashimwe atera ishari, sanga ari amashimwe rukari agarukira aho utuye, ategwa naho uvuka, ategwa n'imibereho yawe, kandi ntabwo ubeshera Imana, ariko andi mashimwe yose ni rukari. Abana banjye hanyashimwe abana ko naje Kigali bakambwira ati sugu wabaye iki, tukuzi Kigali sugu ni cyakubayeho kuko barahavuka. Ibyo ngiye byagarukiye kuri njye nyine. Batese ubwo kuza Kigali bivuze iki? Niba byumva, mu gihe njye njya kuza, nza muri uyu mujyi, twebwe twazaga dufite urwandiko rw'inzira. Ntabwo apfa kuza na hangaha. Bahaga ufite ibaruwa wakuye mu nzego z'ibanze kugera kwa meya, bahagusinyira kugira ngo ubashe kurenga intahanga ku iti kinyoni. Nararubitse nanze kuruta, iyo ndurebye narufunitse neza narubika, ndubika ahantu ndarufite, ndarugendana, kuko naje ntazi yonjya, nza ntazi Kigali. None Imana yarahantuje, ihambera umugisha, ihambera urugo n'abana. Ariko mashimwe yanjye abana barambwiye ati ngo ni ibyawe bigarukira kuri wowe. Nyamara mfite ishimwe ariko niba ryumva, kubera ko ni ibintu rukari. Abantu bashima ko mwize biterwa n'amateka. Hari igihe mu Rwanda abantu bose bazabarize, impamvu kwiga ari igitangaza byatewe n'amateka twabayemo. Ariko muri iyi minsi abana bariga segondere zuzuye igihugu cyose, igihugu cyacu giteye imbere mu buryo bwihuta, ku buryo amashimwe yo kwiga azarangira nayo. Hari igihugu usanga abantu bose barize, kuvuga ngo ninde wize, ugasanga ahubwo utarize ninde. Igitangaza si uko n'umuntu wize, igitangaza n'uko utarize ahubwo. Igihe kizagera habeho generasiyo yize gusa. He n'abavuze ko abantu bize ngo badakizwa, hari uwavuze ngo abantu bize ntibajya bakizwa. Ndavuga se none se abana banyu uko biga buriya n'abanyabyaha? Abana banyu uko biga buriya n'abanyabyaha? Ndashaka kuvuga ko amashimwe yo kwiga niyo, bitewe n'amateka, bitewe n'impamvu, ariko ni amashimwe rukari. Ni amashimwe agarukira hano, agarukira ku mateka yawe, agarukira aho wanyuze. Ariko ishimwe rihatsa andi, ishimwe rikomeye ni uko Imana guhagakiza kubuntu ko mu ishuri rigana n'abadakijijwe kandi bagatsinda, ugasanga bameze neza. Kuba ufite akazi ni ishimwe ryiza, ariko naryo ni ishimwe risegonderi, kubera ko hari n'abadasenga bafite akazi karyoshye. Kuba ufite inzu ni ibintu byiza cyane, ushobora no kugira inzu nyinshi, ariko uzasenga uzareba amazu y'abadasenga batazi na Yesu, usanga amazu yabo batajya ku isabato, batajya kuwa gatanu gusari, batajya ku cyumweru gusenga, bafite amazu y'ibera muri etaje mu kirere. Ishimwe riramutse ari ryo rero cyaba ari ikibazo. Niyo mpamvu dukwiye kumenya ishimwe rihatse andi, ni uko Yesu aduhagakiza kuki? Ku buntu. Amen. Niyo shimwe ntaryo ufite, ibindi ni bitoya. Njye mbyita bombe ku gati, ni ibintu umuntu anuguwa bigashira bikarangira. Ibintu byo mu isi birashira bigashira, iyi si mubona n'ibiyirimo izazinywa nk'umwitero. Icyo uzajya ukora cyonyine ni ubugingo bwawe gusa. Niyo mpamvu kuba ukijijwe ukwiye kubishimira Imana. Ishimwe rikomeye Pawulo ashima Imana ni uko Imana yamuhaye agakiza ku buntu. Iyo umaze rero kumenya bazi yo gutereka ahandi mashimwe, niyo mpamvu abarokore ba kera pana bubu yajyaga gushima Imana akabanza akavuga ngo ndashimira Imana ko yambaye agakiza ku buntu. Ntabyibagirwe. Ako kino gihe tuvuga ibindi tukavuga ibindi, ariko agakiza ni ikintu gikomeye Imana yaduhaye dukwiye kuyishimira. Nuko ufite ibibazo n'ingorane ukajya wicara ukavuga ngo Mana ndagushima ko wampaye agakiza kuki? Ku buntu. Hanyuma rero hejuru y'agakiza Imana aduhaye hari n'imigisha yo mu gakiza. Amen. Muri byavuze ngo imigisha yo mu gakiza k'Imana nayo hari kubw'ubuntu. Imigisha yo mu gakiza k'Imana bubuntu narayihawe mu gihe
heni ha nibya imbere yumuki zaye nejejwe nejejwe nimana mumutima wanje numuri rowijururimo sigaye ngendera munzi cyo ukuri Yesu mukizani wemu nyuma yo gukizwa rero mbese ubwo ngiri kwiyongingo mba numva umuntu waba uriterana adakijijwe yagombye kudasohoka muri kintu giterane rwose ngiye mba numva kuba twakure kugataha ukava hano ukumva ibindi byose ugataha uko waje umeze ugatahana ibyaha ugatahana kwanga Yesu kandi nkubwiye ko nta mugisha n'umwe uruta gukizwa ntawo ndabona nta kintu gisimbura agakiza Imana yaduhaye nicyo kintu cyonyine kireshya andi mashimwe ntagaresha hari igihe umuntu azashima Imana ko Imana yamuhaye urubyaro ntago azaba abeshye hakaza abahagararanye n'utarabyaye kandi nawo nguna we akijijwe bigaragara rero ko ibihembo Imana iha abantu ni agakiza kuko karangana ariko indi migisha ntingana bisobanura iki rero ikintu Imana itanga kingana ni agakiza gaherekezwa n'amahoro Imana itanga niyo mpamvu nuva muri kino giterane tuza gusengera umuntu udakijijwe cyangwa umuntu waguye ntabwo twakureka ngo utahe twamaze kumenya ko icyazanye Yesu mu isi ari ukugira ngo utarimbuka Bibiliya iravuga ngo muri Yohana 16 ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo uwumwizera atagira gute atarimbuka niyo mpamvu rero tudashobora kwemerera uri mu kino giterane cyangwa se uteze amatwi iri kure ngo tukwemerere ugume muri ubwo bujiji bwo kudakizwa no kutabimenya na Pawulo w'umuhanga mu by'amategeko ashima Imana ko yamuhaye agakiza ku buntu turazaho gusengera ube witeguye umuntu wabivuyemo umuntu waguye ntago twataha tutagusengeye iyo niyo business yazanye Yesu nitwataha ngo tuve hano tudasengeye umuntu asubiye inyuma n'umuntu utazi iby'agakiza waje mu giterane impamvu yose yakuzanye turazaho gusengera kugira ngo igaragaremo neza hanyuma rero kugenza ko no mpera dusenga ndashaka kubibutsa ubuntu Imana yatugiriye bugeretse ku bundi bwa buntu bwa mbere twabwumvise ni agakiza hari undi buntu bugeretse ku bundi Imana yagiye ikora muri twebwe bamwe kuba tukiriho nabwo ni ubundi buntu hari abantu munganya imyaka mwavukiye rimwe musangiye n'amateka batagihari kuburiho byonyine kuburiho ni igitangaza cy'Imana nubwo ufite amaganya ariko urahari kuba ukiriho byonyine ukabuhumeka ukabyuka mu gitondo ukagenda bikemera ni ubuntu bw'Imana bugeretse ku bundi ukwiye gushimira Imana ko Imana ikongera iminsi yo kurama kugira ngo ukosore amakosa warakoze mbere ukore ibyiza kurushaho ubwo ni ubuntu bw'Imana bugeretse ku bundi ubwira Imana ngo ndagushima ko ngiriho nkurikije abo tungana nkurikije amateka yanjye nkurikije ibyonzi nkurikije urupfu nagiye nyuramo nkabona urupfu rwangezeho nkabona ndacyariho ahantu wagiye unyuza ni henshi kuba ngiriho Mana ukabona ishimwe rikomotse kuko ukiriho ubwo ni ubuntu bw'Imana bugeretse ku bundi kuba ugihumeka kuba ukiriho reka njye ku badamu abadamu Imana haye urubyaro mujye mushima Imana n'abagabo nuko amakupure imiryango wari uzi ko umuntu agiye gukora ubukwe agiye gusezerana asezerana akarahira indahiro ivuga ngo tubyaye tutabyaye mu byago cyangwa mu makuba mu byishimo cyangwa mu munezero tukiri bato cyangwa dushaje umuntu akabirahira yumva byoroshye uzi ugeze mu rugo ukabona biranze ukabona ubuzi urubyaro uzi ko uburahuca hari n'imiryango imwe nzi yutarabyara batazaho kuramutsa batazaho gusuhuza ntuzajye no kubaramutsa kandi bitagukomotse wari uzi ko kuba warashatse ukabona urabyaye ko nabwo ari ubuntu bugeretse ku bundi uyitabyara se uri kujya kurega kwandi nuhora ukiko uri kurega mw'Imana ukavuga uti wa mana we ndashaka kukurega kuko wanyimye urubyaro ndashaka kubwira abantu mwese muri hano mufite abana babakomotsemo ukaba ufite abantu bawukomokamo tuhoze mbona Fande Simon afite umuhungu we uri kuririmba acuranga ejo bundi i Remera muri ya myaka tuziranyeho turi abasore twigendera ngenda nawe ugende twese duhurira mu bajene mu rubyiruko umuntu kafite umwana umuhagaze iruhande
haje nyinde babana banje bandi ruhani kavuga se ubu ni ngewe cyangwa sinje none hari nabansumba bagera hano he nabaje bande bakambira ngo se ni gutwa tubya yiri mu gufitwe twabarebari habisubizo fite nubuntu bugeretse kuki kubundi burya ahantu abana bacu bavukiye harabandi bahaguye hahandi wabyariye harundi mudamu waruha umwana aramaze kupfa ubyaru wawura mutahana inda wasamye ukayibyara hari izindi zavuyemo hari umuntu ejo nahuye n'umuntu ambwira ko inda 9 zavuyemo zose 9 asamye ndivamo bigera kubana 9 havamo umwana umwe niwe warokotse abandi bagapfa bakivuka waruzi ko kuba ufite abana bazima ari ubuntu bw'Imana bugeretse kubundi uri mu mwenda w'Imana ukora ibyiza nigezemo n'umuntu ubyara umwana abyara umwana umeze nk'ikoko yasamye nk'abandi babyeyi umwana avutse aza ateye ukuntu ntabasha kubona uko mvuga kandi aravuka ntiyanapfa abaho aba ikibazo mu muryango mpita mbona ko no kubyara umwana muzima ari ubuntu bugeretse kuki ubu haleluya kubyara umwana muzima nyina akabaho n'umwana akabaho kabyara umuntu udafite ikibazo n'ubuntu bugeretse kuki kubu nishimwe utakwiye kwirengagiza Pawulo yabihuje rero niyo mpamvu ashima Imana avuga ngo ndashima Imana ko Imana yangira icyizere ikanye ubuntu bugeretse kuki kubundi abantu mwese mwumvise hano ko mwize abenshi mwarize hano hari abantu mwiganye batarangije rwose uzasubiza ore abantu mutangirana batigeze barangiza babishaka birabananira hari warwaraga ibizami bigeze ukabona neza biramunaniye kuba rero warize wowe ukiga nturwarire mu kizami ukarangiza uzajya ushima Imana ko wabonye urupapuro abandi byarabayobeye ntago mwabyumva kuko mwabonye biboroheye hari abandi byanze nabwo n'ubuntu bugeretse kuki kubundi kwiga bikemera njye nize secondaire imyaka 20 ngo hoya natangiye 1987 niho nagiye mwaka wa mbere natangiye mu 1987 niho nene n'iki mwaka wa mbere ndangiza 2007 gwese 20 bya hari habaye iki hari habaye iki mu myaka yose niga ku mwaka wa mbere ngahagarara wa kabiri ngahagarara wa gatatu nizemo gatatu mu wa kane mpigamo kabiri mu wa gatanu kabiri mu wa gatatu kabiri tekereza wowe wabonye byihuta ugira ngo bose birihuta harabo bikuruka ntibyemere rwose ugapfundikanya kona biremeye nabwo n'untu bugeretse kuki kubundi hari abantu mufite akazi mukwe kubishimira Imana mwari muzi ko hari abantu bazava ku ishuri akava ku ishuri akarangiza akadepoza ahantu hose tabona akazi wowe waratangiye ukabona ukiga utaranarangiza guha akazi utaranarangiza niyo mpamvu ukwiye kumenya ko ari untu bugeretse iki kubundi kuba ufite akazi ntuvuge njyamo n'abantu bagira akazi batarusha n'ubwenge abo twiganaga mu mashuri ugasanga umuntu afite ubwenge bwinshi mu ishuri n'uwa mbere niwo ndasobanurira abandi twatakirwa zererana impapuro zo gusaba akazi babandi banyuma semuriraga bamanota 3 cyangwa 2 kera bafatira kuri 2 rimwe n'igice ugasanga niwe ufite akazi no mu ishuri baramusemuriraga baramusobanuriraga ugasanga n'ubuntu bugeretse cye kubundi ndagira ngo Imana ikwibutse ibintu byinshi nurangize ugeracyeho n'umurimo wayo none wa mugeracyeho n'umurimo Imana aduhaye mwari muzi ko dukora umurimo w'abamarayika tekereza nk'ubu nkanjye wavuye Rubavu ngo nje kwigisha hano nigisha abantu nkamwe bize bindite noneho igitangaza harugeza mbwa ati ntuzi no kuvuga neza nge sinzi no kuvuga ariko nubwo ntabize bakanshyira ku rutonde ngo nanyoze ajye kwigisha hari abantu nanjye nabashakira beza nkunda cyane babigisha ariko kugira ngo bigaragare ko ari umuntu ugeretse ku bundi Imana ikamfata ko kuni kose munzi ikandereka no ku ruhimbi ngo nge kuvuga Imana n'ubuntu bugeretse kuki ku bundi buriya kuririmbira Imana ugahagarara ukaririmba n'ubuntu bugeretse ku bundi Imana ifite abamarayika baririmba mudahari kuko Yesu avuka nta korari yaje nta korari y'Ikigali yaje Imana ifite korari n'abacuranzi bararirimbye Yesu avuka haza n'umuvugabutumwa witwa marayika nta muririmbyi wari uhari nubwo turi mu iteraniro ariko Imana ifite ingabo nyinshi yaririmbisha tudahari niyo mpamvu Imana isaba umuntu yahaye impano iyo ariyo yose guca bugufi imbere y'Imana kabwira Imana ngo Mana ntaba ari njyewe ahubwo aba ari izina ryawe haleluya Imana igitugirira ubuntu
ikatugabira umurimo wayo atari uko turusha abandi ubwiza atari uko tubishoboye ahubwo ari ubuntu bugeretse kuki kubundi cyo Pawulo aturusha n'ukubimenya n'ukubizirikana kwibyaza umusaruro no gukora imirimo iruta ya bose reka nsoreze hano kugira ngo twumve ibikurikira ariko buri wese atekereze ngo mana n'iki kintu kiza mfite ubuntu bw'Imana bundiho n'ubuhe ubuntu bw'Imana twaburege Pawulo ubwo icyo yita ubuntu bw'Imana kuri we n'iki natasabye kitamukwiye atazishyura kandi cy'agaciro mwese kibariho buri wese muri twe kafite ikintu kimuriho gose atasabye gihenda kitamukwiriye atazanishyura ubwo n'ubuntu bugeretse kuki kubundi ubitekerezeho nurangiza ukora iki rero ubyaza umusaruro ubwo buntu Imana yakugiriye ari abacyuye igihe n'abagiye gukomeza gukora umurimo w'Imana aho muzaba muri hose mukoresha ubwo buntu bw'Imana Imana yabahaye kandi nibuke aho muzajya gukorera hose ko mwa muri kumwe n'Imana umushumba mukuru yatubwiye ati ntituri twenyine Imana iri kumwe natwe bura no mukazi ba muri kumwe n'Imana imirimo yose uzerekeza amaboko ugende uvuga ngo Mana ndagushima ko wanyicaje muri office muri biro biro wicaramo office wicaramo uzajya wibuka yuko n'Imana aribwo buryo ibiri kumwe nawe nugenda kuri moto ubwire Imana ngo Mana ndagushima ko twicaranye hano nuryama ubwire Imana ngo Mana aho ndyamye nawe urahano bitume wubaha Imana bidasabye kwiyubaha ku munsi wo gusenga mu giterane kubera yuko Imana ibera hose icyarimwe ndashaka rero ko dusenga tugasengera muri ijambo rya Pawulo yavuze ngo nubwo nabanje kumutukagira umunyarugomo ariko Imana yarambabariye ibona ko ndiwo kwizerwa ingabira umurimo wayo hari Imana yadukoreye byinshi tutabasha gusobanura kano kanya usubiza amaso inyuma ushaka kuvuga Imana neza no kuyireba ntuyirebera aho ujya uyirebera aho uva uzajya usubiza amaso inyuma urebe usubiza amaso inyuma uzabona y'Imana iyo urebye ibiri imbere biteye ubwoba ugira ubwoba koko ariko urebye aho Imana yakunyujije uhita uvuga ngo Uwiteka wandokoye mu menyo y'idubu na n'inzara z'intare izandokora na Goliyati iyo ushaka kwica Goliyati ubanza kureba intare wishe ubanza kureba aho wanyuze ubu nubwo mwicaye hano mwese mufite ahantu mwanyuze hakomeye n'amateka akomeye kugira ngo ubone ishimwe ry'Imana si uko ibibazo ubona imbere bigutera ubwoba ahubwo ureba ngo ese aho mvuye aho mva hari iki Pawulo rero niyo mpamvu abona ishimwe ni uko yibutse uko yavutse uko yarenganye itorero ry'Imana iby'Imana yamukoresheje abona ishimwe nawe nushaka kureba ishimwe ry'Imana uzasubiza amaso inyuma uvuge ngo Mana nshingiye kuri bya bindi bya mbere nshingiye kuri ya mateka nshingiye kuri bwa buhamya mwiyiziho kandi nta muntu z'ubuhamya bwawe nkawe nta wuza amajoro yawe nkawe uhita ubona Imana mu byo wanyuzemo bigatuma uhanurira ibyo uri kureba imbere ukabibwira ngo Goliyati nubwo unteye n'uducumu n'amacumu ariko nshingiye ku Imana banje nanjye mu ishyamba nkica intare n'idubu ndakwica upfe kimwe nka cya bindi nasize mu ishyamba tubona Imana aho tuva aho duturuka niho tubona Imana amateka yawe ubuzima bwawe bukwereka Imana ndagira ngo dusoreze hano ariko twibuke ba bantu tugiye gusengera ba bantu baje mu giterane badakijijwe rwose niba uhari ntutahe kuko niba ari ikintu cyiza watahana uyu munsi no gutaha wemewe nk'umwana w'Imana ndashaka rero kudusagira umuntu utazi Yesu cyangwa wabivuyemo akabivamo akagwa akabireka ibintu turimo nibyo ibintu turimo birafatika birasobanutse kandi Yesu yarabyishyuye igiciro kinini niyo mpamvu utakureka ngo utahe waraguye cyangwa utazi Yesu reka mbaze niba hari umuntu uri hano mu iteraniro ushaka ko tumusengera ubwo buntu Pawulo avuga na wabuhabwe ese hari umuntu uri mu iteraniro ushaka ko tumusengera hari umuntu urimo ushaka ko tumusengera ngahaguruke mu mwanya we muramutse mwese mukijijwe nibyo byaba ari byiza kurushaho ariko uramutse utazi Yesu cyangwa warasubiye inyuma nta soni biduteye byo gusengera nubwo twakwihuta gute ariko wowe ho twagusengera umwanya twadufite wose aho uri wahaguruka niba uhari hari umuntu wasubiye inyuma cyangwa utazi Yesu ngo tumusengere niba hari mumbwire kandi aramutse adahari nta kibazo aramutse ahari yahaguruka kugira ngo tugusengere ashobora kuba ntawe uhari yaba ari umugisha ukomeye cyane cyo giterane kirimo abantu bazi Yesu bose yaba ari umugisha ukomeye ashobora kuba nta muntu uhari rero niba ntawe tujye gusengera ibindi tujye gusengera icya kabiri tujye gusengera muri ishimwe rya Pawulo yavuze ko ubuntu yagiriwe
ntibwabaye bwo gupfusha ubusa ahubwo yakoze imirimo iruta ya bose. Ndagira ngo dufatikanye gusenga Imana, Imana igushoboze mu kazi, mu nshingano, mu kintu wahawe, mu cyizere wagiriwe, uzakora imirimo irute bakubanjirije niba zaguheruka. Birashoboka kandi Bibiliya irabyerekana ko bishoboka, ushobora gukora ikintu kiruta bakubanjirije bose n'abazaguheruka kubera ubuntu bw'Imana buri kumwe nawe. Munyemerere duhaguruke dusengere muri iryo jambo, Imana dushoboze gushyira mu bikorwa ubuntu Imana yatugiriye. Mugize neza cyane, Imana ibahe umugisha. Reka none nsabe umushumba Valentin yigere hino azamure isengesho, adusengere twese ubuntu twagiriwe. Imana ikaturinda kugeza uyu munsi. Hari abantu muri hano mutarwara n'indwara n'imwe, mugahora muri zima gusa, abandi bahora kwa muganga. Mwamukwiye kujya mubishimira Imana, ukabaho utazi uko ibitaro bimeze, ari wowe n'abawe utazi kwa muganga, nubwo n'ubuntu bugeretse ku bundi. Hari abantu bafite ingo nziza z'umugisha izindi zisenyuka, nabwo n'ubuntu bugeretse ku bundi. Reka umushumba atuyobore mu gusenga. Ntabwo nakuvugira ubuntu bw'Imana bukuriho, ni wowe uzi kubyivugira kuko ni wowe ubana nabwo. Kandi ubwo buntu ugende ukore imirimo iruti ya bose yabakubanjije n'abazaguheruka, bitumuhesha Imana icyubahiro. Kari umushumba kudusengera. Mana turagushimiye, turi imbere yawe turavuze ngo icyubahiro n'ubutware n'ibibi byawe, gupfukamirwa no guhimbazwa nabyo ni ibyawe, kuko nta yindi Mana iriho itari wowe. Mana tugushimiye urukundo wadukunze, rwatumye twimenyekanisha tukamenya ko witeka wenyine ari we Mana. Kandi turagushimira ku bw'ijambo ryawe twumvise ko ishimwe riruta yandi dukwiriye gushima ni iry'uko twakwakiriye Kristo ukatubera umwami n'umukiza, kandi ukaba uwacu, ukaba umwami wacu, natwe tukakubera abahungu n'abakobwa. Ayandi mashimwe yaba amashimwe temporaire twashima uyu munsi ejo ntabagihari, yaba ari amashimwe lokale nk'uko twabyumvise, ariko ishimwe ridahinduka denominateur comme yabaraha twese nuko twavutse ubwa kabiri tubyawe n'ijambo, tubyawe nawe Mana, ubu tukaba turi abana bawe nawe ukabura Imana yacu. Izina ryawe nirishyirwe hejuru, tugukuriye ubwatsi, tugukomeye mu mashyi, twibutse iryo shimwe, twibuka aho wadukuye, twibuka urugendo twagendanye, twumvise twakongera tukagukomera mu mashyi, ababyeyi bakaguha impundu. Warakoze kutwimenyekanisha, warakoze kutubyara, warakoze kudukikira, warakoze kututerura, warakoze kuduheka, n'uyu munsi uracyaduhetse. Nta gahunda yo kutujishura ngo udushyire ku ruhande wigendere. Uri Data wa twese, izina ryawe nirihirwe hejuru, izina ryawe nirihirwe hejuru, izina ryawe nirihirwe hejuru, kuko wemeye kudutwita. Haleluya, watwise itorero, torero uraribyara, bakwemeye bose bakakwakira, wabereye umubyeyi, wababereye Imana, wagiye utubera ababyeyi, wagiye utubera umubyeyi baba we, wagiye utubera umubyeyi. Ababyeyi bo mu isi babuze, ababyeyi bo mu isi bataserutse, ababyeyi bo mu isi batari hafi, wagiye utubera umubyeyi, uraduhumuriza uti humura mwana wanjye, wabaye umubyeyi. Wabaye umubyeyi. Kandi n'uyu munsi isezerano ryiza tugendana nuko ukiduhetse, turacyari mu mugongo wawe, turacyari ku mugongo wawe, uradusimbagiza, ntabwo twagwa. Ntibishoboka, dushoboka, dushoboka, ntibishoboka. Mfite umugongo mugari, aba Jehova jirura bahetse, abashumbuka duheka, abakristu baduhetse, abikigarura duhetse, abirubavu nabo niho bari, abingoma niho bari, aba
abanyagatare niho turi mana data watwese mu ijuru yo gicumbi naho niho bari nyabisindu nahuye barahari na gihurwa niho babari turi ku mugongo mugari w'Imana yacu urakoze Imana buntu watugiriye burakomeye turabugushimiye kukumenya nibyo bikomeye kuruta ibindi bintu byose ishimwe riruta yandi dukwiriye gushima tugahora turishima uhereye ku munsi wa mbere w'umwaka uhereye mu kwezi kwa mbere k'umwaka ukageza mu kwezi kwa 12 no ku itariki 31 niryuko turi abana b'Imana urakoze turagushimiye ko dutangiye uyu mwaka uko turi muri uyu ku kwezi kwa mbere tunejejwe nuko turi abawe nawe ukaba Imana yacu uzadukomereze mu buntu bwawe uzadukomereze mu nzu yawe natwe tuzaguma mu nzu yawe iteka ni ku mwanditsi wa Zaburi yanditse aravuga ngo nawe ngo azaba mu nzu y'Imana iteka Mana uzaduhe gusoza uyu mwaka tukiri mu nzu yawe tukemererwa kwegera meza y'umwami tukemererwa nk'abana bawe ijuru rikiduhamiriza ko turi abawe Mana ibyo bizatunezeza bidutere guhora tugushima urakoze rero turagushimiye kubwo ijambo ryawe twumvise kandi turagushimiye kubwo umukozi wawe wakoresheje umuho umugisha iri teraniro ryose rihabwa umugisha n'Imana tubisabye Imana Data twizeye mu izina rya Kristo Yesu